rero Jackson ndashaka kukwibariza ahangaha, Nastisi urabona yaje mu Rwanda mu mwaka wa 2018 aho nyine ajya gutaba abakobwa bamwiziritseho. Uyu munsi urabona bata bamwiziritseho cyane kugeza ubwo bamwe bagiye muri butu. Ese aka kanya noneho ku mugoroba abakobwa ntabwo baza kumwizirikaho bakagenda hejuru y'imodoka? Njye opportunity naha abantu bateguye events cyangwa se iki gitaramo nababwira ati muzane litiko, kuko noneho bivuze ngo nago ari bubone aho atwara abafana babazane litiko babone iyo bagendamo. Mbere ko yari ifite studio batunganyaga amaririmbo bagakora ama audio bagakora ama video ubone yegobi.com iyi nzu ari kiyaje kuba cyayisubiza inyuma. Yes, yegobi.com yonyine dore ko house cyangwa se ama old house yagiye akora bimwe mu bikorwa by'umuziki mu myaka ya hakera cyangwa se mu myaka yashize harimo rwose ibyazimye nabyo. Yegobi.com yonyine ebye n'inyarwanda.com n'izindi nyinshi cyane, Kigali hits n'izindi nyinshi cyane, sinzi iyo zagiye nazo rwose no guterayo ubwino umuntu akamenya ibyazo. Ubona Tekno akakanya ugiye kuba ari mu Rwanda, Nastisi na Calligraph Jones bagiye guhurira mu gisiramo cy'u Rwanda ibingibi ahangaha muri Kigali. Ibingibi ubibona gute kubijyanye na improvement y'umuziki nyarwanda muri rusange? Yasaba gusa utibagiwe no bita DJ Neptune akaba ariwe n'ubundi uraza kuba abavangavangira imiziki, bivuze ngo n'ubundi mu Rwanda haraza gushya. Mu minsi yashize twabonye ibitaramo byagiye bikorwa n'abanyarwanda bagiye batandukanye. So today is a international music artist, bivuze ngo noneho uyu munsi hagezweho abahanzi b'abanyamahanga mu rwego rwo gushimisha n'aba bantu cyangwa se abashyitsi bavuye hanze, of course bivuze ngo bazanye n'abahanzi bo hanze kugira ngo babashimishe kurushaho. Bivuze ngo Kigali n'ubundi ni wa mujyo haraza kukomeza hashya. Iki ni kimwe mu bitaramo bizaherekeza inama y'abakuru b'ibihugu bigize umuryango wa Commonwealth izwi nka CHOGAM itangira kuba mu Rwanda kuva tariki ya 22 Kamena kugeza ku ya 25 Kamena 2022. Iki gitaramo rero kikaba kizabera muri Beka Arena ku wa 25 Kamena 2022 guhera saa 11 z'umugoroba nyine kuri uyu munsi. Ubushobora gutangira kugura itike unyuze ku rubuga ticket akadomo rwa cyatumiwemo kandi abahanzi bo mu mahanga batandukanye harimo Tekno, Nastisi, Fab na Calligraph Jones. Abahanzi bo mu Rwanda batumiwe ni Bruce Melody, Bushari, Kensor, Arieways, Afik, Okama, DJ Toxic na DJ Ira. Kizayoborwa n'umunyarwenya cyangwa se umunyanigeria ukomeye cyane mu bavanga umuziki DJ Neptune. Tekno rero watumiwe muri iki gitaramo yabonye izuba ku wa 19 Ukuboza 1999 ubu yujuje imyaka 29 y'amavuko. Yavukiye ahitwa Bauchi mu gihugu cya Nigeria. Yeah, Tekno my last ngagiye mu mubona n'ubundi mu ndirimbo nyinshi cyane zigiye zitandukanye zirimo go harimo n'indirimbo n'ubundi aherutse gusohora yitwa Mofasa. Tekno my last azwiho kuba ari all in one cyangwa se azi ibintu byinshi bigiye bitandukanye, azwiho kuba producer n'umubyinnyi mwiza ndetse akaba anazi no kuririmba neza. Sibyo gusa, Tekno Miles akaba anazwiho kuba yarandikiraga indirimbo umuhanzi Odo David cyangwa se Davido n'ubundi muzi, akaba uyu nguyu ari wakundaga kumwandikira indirimbo nyinshi zigiye zitandukanye. Tekno Miles ubwa mbere aje mu Rwanda dore ko n'ubundi mu mwaka w'2017 yaje mu Rwanda mu gitaramo cyo kwibohora. Yego, ahangaha rero njyewe hari ikintu kinshimishije cyane mu rwego rwo hejuru. Abahanzi bakizamuka cyangwa se bakinjira mu muziki bakiyubaka mu yandi magambo nka Okama na Freak guhurira ku rubyiniro na DJ Neptune ndetse n'aba bahanzi badasanzwe bakomeye cyane barimo Bruce Melody, barimo Tekno, Nastisi n'aba ngaba nyine ba Calligraph Jones. Ibi ngibi ubibona gute? Ya, ni akantu karyoshye cyane njyewe rwose narashimira aba bantu barimo bantu bategura ibi bintu. Ni ibintu byiza cyane, bivuze ngo nimba Afik nyuma ya hit ya Gatunda akadukubita lomp abo ngubu hari akanyenga, of course niba agiye kujya ku rubyiniro rumwe na Tekno wakoze ama hits ku rwego rwa Afrika, bivuze ngo iyi ni experience agiye kuhakura izamuhesha n'ibindi bitaramo henshi hagiye hatandukanye. Undi watumiye muri iki gitaramo na Nastisi ni Nastisi. Ahangaha rero uyu muraperi ugiye gutaramira abanyarwanda ku nshuro ya kabiri dore ko aheruka muri 2018 nyine nk'uko twabikubwiye yavutse ku wa 11
Gashanare, igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda n'icyenda, ubu yujuje imyaka 25. Amazina ye nyakuri ni amazina y'inyakuri n'ubundi ni Nsika Yezwe David Junior Nkobo uzwi n'ubundi nka Nasty n'ubundi umwanditsi w'indirimbo akaba na producer ubimazemo igihe kinini. Ese yino producer Nasty n'umwanditsi w'indirimbo n'ubundi nkuko twabibonye akaba n'umu producer of course nkuko warubivuze ntago bibeshye. Ese uyu musore ko yabajagaraye, uyu musore rero ahangaha ndeka nkubwire ngo ni n'umukinnyi wa filime wavukiye mu mujyi wa Johannesburg muri Afrika y'Epfo, yisanzuye cyane mu njyana ya hip hop na trap. Uyu nguyu n'ubundi nawe ni all in one cyangwa se ni byose muri umwe, abamuzi bamuzi aririmba, ariko n'ubundi ikindi kintu ukwiriye kumenya Nasty C ni umwe mu basore cyangwa se mu bahungu bazi kwakitinga neza imbere ya movie. Uyu ni umukinnyi wa filime mwiza cyane hariya mu mujyi wa Joburg cyangwa se Johannesburg muri Afrika y'Epfo. N'ubundi turacyari muri uwo mujyo w'amakuru y'imyidagaduro cyangwa se showbiz, uyu bamwita Uwimana Clarisse akaba ari umunyamakuru wa Radio BNB FM. Iyi ni radio y'umunyamakuru David Bayingana, dore ko ayifatanyije n'undi munyamakuru Jado Castal. Uyu munyamakuru Uwimana Clarisse cyangwa se Karala Mama cyangwa se Clarisse Avire nk'uko ari amazina akoresha ku rukuta rwa Instagram, kuri uyu wa gatanu mu masaha y'umugoroba nibwo yatangaje yuko yambiswe imeta n'umuhungu bakundana. Ibi ngibi byaje gutangaza abatari bakeya, dore ko bamuzi nk'umwe mu bakobwa bakunzwe muri iki gisata cya siporo ndetse n'igisata cy'imyidagaduro, dore ko akunda gusohora utuntu tugiye dutangaje ari kumwe n'abahanzi ndetse n'abakinnyi. Uyu mukobwa rero yamenyekanye kubitangazamakuru bitandukanye cyane aho yakoreye City Radio, Radio 10 ndetse n'ayandi ma TV atandukanye. Yakoraga ibiganiro bitandukanye gusa byose yari mu makuru y'imikino. Ese ni ukuvuga ko atabasha showbiz isanzwe? Oya, n'ubundi urebye ni byose, kuko abamukurikirana bagenda babona nkungu bafitirana umubano wa hafi n'umuhanzi Neme Platini. Mu minsi yashize yigeze gusohora video arimo aririmba indirimbo y'inshyashya yitwa Jojo. Ikindi kintu wamenya kuri uyu munyamakuru Clarisse, dore ko ubwo habaga cane yabereye mu gihugu cya Cameroon, iyi cane u Rwanda narwo rwari rwayitabiriye. Uyu munyamakuru w'imikino Clarisse Aveiro yagaragaye ari kumwe n'umukinnyi w'umunyakameron witwa Chupo Motingo, uyu mukinnyi akaba akinira ikipe ya Paris Saint-Germain. Uyu mukobwa rero ubwo yabazwaga n'umusore we yuko baba bakundana, yagize ati yes, aza kwemera ubukwe. Ese uyu mukobwa yaba yarageze igihe koko cyo gushaka, yarakirengeje cyangwa yaba ari imbere yacyo? Ya Clarisse Aveiro n'ubundi urebye abantu bagiye bakurona cyangwa se generation yiwe bose urebye bari barabaye mariye cyangwa se baragiye bakora ubukwe. Navuga ko iki ari cyo gihe cyo nawe ngo yitwe umubyeyi. Ya rero uyu mukobwa tukaba tumwifuriza urugo ruhire cyangwa se ubukwe bwiza muri rusange.